Cyiza Real Estate niyo yonyine ifite uburyo bwiza cyane yakurangira ahantu wakura inzu nziza wigurira ikwiranye n'agaciro k'amafaranga yawe, amazu atandukanye wayabona, ibibanza byiza cyane, amafamu atandukanye, ahantu heza ho gusohokera wahigurira ku mafaranga yawe unyuze kuri Cyiza Real Estate. Cyiza Real Estate niyo yonyine ishobora kukurangira uburyo wakwibonera imodoka. Niba ushaka kugura imodoka wayibona, ndetse ushobora no kubona moto. Ibikoresho bitandukanye wabibona hano kuri Cyiza Real Estate, intebe nziza zo mu nzu, n'ibindi bikoresho byiza byo mu nzu, amafrigo, n'ibindi bitandukanye biba mu ngo z'abantu. Ikindi kandi twabazaniye serivisi nziza yo kwamamaza ibicuruzwa byawe, ibikorwa byawe bitandukanye. Nyura kuri Cyiza Real Estate, umufatanyabikorwa wizewe, tukwamamarize ku giciro gito utasanga hano. Nanone kandi mbazaniye inzu nziza. Bazaniye inzu nziza i Gasanze. Ahantu mu Gasantre rwose, hafi ya Gasantre. Inzu niyi kambere ku bwiza bwayo. Inzu ni inzu nziza, ifite purafo nziza, ifite inzugi nziza, irimo n'amakaro, inzu ikoze rwose y'insirimu, y'insirimu. Inzu y'insirimu rwose. Hafi ya Gasantre i Gasanze. Amafaranga ya nyuma rero ni miliyoni 16. Karibu muze muhahe, ntabwo ihenze. Ibyumba bine, salon ndetse na toilette mu nzu, inyuma ikagira anegise y'ibikoni n'amadushe n'amatoilette byo hanze. Sawa, ni karibu rwose, muze muhahe, n'amazi arahari mbere naho bogereza. Karibu Cyiza Real Estate ku bufatanye na Inyumba Afia. Aho ni ho honyine mu Rwanda, muri Afurika y'Iburasirazuba, Afurika yose no ku isi yose, ni uzasanga imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa, ibibanza, amazu, n'ibindi bijyanye nabyo, ndetse n'amamodoka, amamoto. Didira TV Show bakwigisha ikoranabuhanga ryose ryanye na telefone, amapassword, ama computer, ndetse bakakwigisha ibyerekeranye na interinete, n'ubundi buryo bwose wakorana n'ama application agenda yaduka. Ibyo byose ni kuri Didira TV Show. Ibyiza byinshi biriho n'ibizaza ni kuri Cyiza Real Estate.